Banyarwanda, banyarwandakazi, abakunzi b'umubyeyi Rusesabagina, nongeye kubasuhuza muri aka kanya. Nk'uko twagiye tubivuga kandi tukerekana n'ibimenyetso bikomeye cyane. Hari abantu rero bibwiraga ko agiye ahantu ku buryo atazigera avayo. Iki ni ikimenyetso cyo gutsindwa kwa FPR, ari no ko kuzamuka kwa FLN. Ibi byose ngewe namwe mbivuga, abandi bakanyita umusazi, bati uriya arimo aravuga iki? Ibi byose rero nibyo nababwiye ngo na nyina wundi abyara umuhungu. Rusesabagina arangije umurimo we yakoraga, gusa ari ibishoboka bibaye byiza ahubwo yaba uwa mbere wo kwiyamamaza kugira ngo ayobore Abanyarwanda, kuko abantu bose bamaze kubona akarengane FPR yagiye ituzanira kandi gakomeye cyane. Akarengane kazashira ryari? Bizagenda gute kugira ngo gashire? Nshimire n'Abanyarwanda benshi cyane bagiye bavuza induru bakavuga bati ibi bintu bigomba gucika, naho akarengane kagomba gucika, ni iby'agaciro. Ariko noneho turibaza tuti imfungwa zisigaye zo ziraba izande? Banyarwanda, banyarwandakazi, ni iki twakora kugira ngo imfungwa zisigaye nazo zirekurwe? Banyarwanda, muhagurukire rimwe mwese, tuvugire rimwe tuti stop FPR, ibi byose bigomba guhagarara. Nanumvishije ko bari gushaka uburyo ki bakegeza aya matora, bayakoresha iki se? Ninde se uzabatora? Kabone niyo bakegeza aya matora akajana, ntawe uzigera abatora n'umunsi n'umwe. Ibi byose nabyo ndabivuze, ntawe uzigera abatora. Ahubwo nibyo nabwiye Abanyarwanda, ndababwira nti mushake abantu bagomba kuyobora inzibacyuho, nta bayobozi dufite. Ibi byose nagiye mbibabwira mu biganiro byagiye bitambuka, ndabibabwira, ndababwira nti n'ubundi Rusesabagina arabayoboye, abantu bakagira ngo ndi kubabeshya, arabayoboye. Ubu se nta bimenyetso muri kubona ra? Ubu se ntacyo muri kubona kiri gukorwa? Ibi byose rero abashyize hamwe Imana irabasanga. Ntimushaka ukuntu muhagurukira rimwe, ushoboye gutera inkunga FLN ayitera inkunga, kandi waba uri umukecuru, waba uri umusaza, tekereza ibintu bibiri: ese nzasaza ndihe? Kuko nujya kureba urasanga FPR ihera ku kintu cyawe ufite ikaba iragitwaye. Uzarebe iyo umuntu apfushije umuntu, ujyana umuntu kwa muganga muri ambulance ni amafaranga, ugatanga mituweli ni amafaranga, ukajya kwivuza ugatanga amafaranga, kandi waratanze na mituweli, waba ugira ibyago ngo urapfushije ni amafaranga. Bahera urwaye, bahera uri muzima uri kwishyura mituweli, ukarinda upfa basahura ibyawe. Ibi byose rero abantu batazicara ngo bavuge bati tugize umuturage wacu agize ibyago, reka tumufashe gushyingura, ahubwo uwo bishe bamaze kuniga niwe bagira gutya bakagenda bakamugurira isanduku. Icyo nacyo mukimenye. Ibi rero tugomba kubyamagana, umuntu ku buryo azajya yicara akishyira akizana ku butaka bwiwe yasigiwe n'ababyeyi be, ku butaka bwiwe yiguriye. Birababaje kumva umuntu ajya kugura ubutaka, yamara kugura ubutaka bakavuga ngo ubutaka ngo ni ubwa leta. Birababaje kumva wamburwa ubutaka bwawe bakavuga ngo igishanga ni icya leta. Ibi byose mugomba kubyamagana. Mugomba kwamagana imisoro yishyurwa ku butaka bwa leta. Hari n'uwigeze ambwira ati David, no mu Bufaransa bishyura imisoro. Bishyura imisoro kuko bafite ibyo bakora. Twese dukora iki? Hari akazi tugira? Banyarwanda, banyarwandakazi rero, kuba twaricaye tukavuga bikaba bigize icyo bitanga ni iby'agaciro. Mbashishikarize rero gutera inkunga FLN rwose, ishyura amafaranga ayo waba ufite yose, uraba wizigamiye, uraba ukoze ikintu gikomeye cyane. Nanifuriza umusaza Rusesabagina kugubwa neza we n'umuryango we. Imana y'amahoro ibahe umugisha kandi mukomere cyane.